Haleluya, haleluya, Imana ishimwe, icyubahiro n'ikibi cy'Imana, izina ry'Imana yacu nirishyirwe hejuru. Ndagusuhuje nkwifuriza amahoro y'Imana, umugisha w'Imana nuboneke kuri wowe ibihe byose mu izina rya Yesu Kristo. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. None turi kuwa kabiri itariki ni 12, ukwezi ni ukwa gatanu, umwaka ni 2026. Byuka urabagirane y'uyu munsi turasoma ijambo ry'Imana riri mu gutegeka kwa kabiri, bice byaho ni 7, turasoma duhereye ku murongo wa 17. Haranditse ngo ahari wakwibwira uti ayo mahanga nduta ubwinshi, nabasha nte kuyanyaga igihugu cyayo? Ntuzayatinye, uzibuke neza ibyo Uwiteka Imana yawe yagiriye Farawo na Egiputa hose, ibigerageresho bikomeye amaso yawe yiboneye, n'ibimenyetso n'ibitangaza, n'amaboko menshi n'ukuboko kurambutse Uwiteka Imana yawe yagukuriyeyo. Uko niko Uwiteka Imana yawe izagenza amahanga yose utinye, kandi Uwiteka Imana yawe izaboherezamo amavubi ageze aho abasigaye bakwihishe bazarimbukira. Ntuzabakukira umutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri hagati muri mwe ari Imana ikomeye iteye ubwoba. Uwiteka Imana yawe izirukana imbere yawe ayo mahanga, ni ruto ntiwayarimbura vuba cyane. Inyamaswa zo mu ishyamba zitagwira zikagutera. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Ariko 23 haranditse ngo ariko Uwiteka Imana yawe izabakugabiza ibaneshe rwose, igeze aho bazarimbukira. Imana y'amahoro itugirire neza. Jambo ry'Uwiteka riboneka mu gutegeka kwa kabiri tumaze gusoma rivuze ibintu bikomeye cyane, ariko bivuga ku mbaraga z'Imana ndetse rivuga ku gukomera kw'Imana. Hari amahanga ari inyuma y'ubuzima bwawe, ariko Mana, icyo nkundira Imana ni Imana itareba nk'abandi. Icyo nkundira Imana ikiranuka muri byose. Icyo nkundira Imana iteye ubwo, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Arivuze ngo ahari wakwibwira uti, Imana itugirire neza. Hari ubuzima uba mukibwira uti njyewe ndi mu buzima budashoboye, ndi mu buzima buciriritse, ndi mu buzima bwo gupfundikanya. Ahari wakwibwira uti ayo mahanga nduta ubwinshi, nabasha nte kuyanyaga igihugu cyayo? Ntuzayatinye. Haleluya. Ariko Mana, ndafashijwe. Ntuzayatinye, icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Ntuzayatinye. Imana y'amahoro itugirire neza. Ntuzayatinye, uzibuke neza ibyo Uwiteka Imana yawe yagiriye Farawo. Nzanywe no kukubwira ngo witinya n'ibigeragezo biri kukwiruka inyuma. Ibigeragezo ufite nonaha, ibikugose, ibizengurutse ubuzima bwawe, ibigenda ku buzima bwawe, ibyo bigeragezo witinya mama, witinya. Imana yacu irashoboye. Witinya Imana, nta kintu na kimwe kiyinanira. Imana irahambaye, gukora kwayo kurahambaye. Ni Imana iteye ubwoba, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Ahari birashoboka ko aya masaha hari ibintu ureba imbere yawe ukabona biguteye ubwoba, ukabona biragutinyishije, ukabona rwose biragukanze. Ariko nzanywe no kukubwira ngo witinya mama, witinya mushakazi w'Imana, witinya wa mukobwa, witinya wa musore, wa mukobwa, witinya kupfushije ubukwe inshuro nyinshi. Witinya. Imana y'amahoro ibasha kubizura ikagukorera ubukwe bwiza bw'igitangaza bw'akataraboneka. Imana ibasha kubizura igahagararana nawe ikaguha umugisha rwose. Ibasha kubizura ikakubera Imana kandi ikakubera umurengezi. Iravuze ngo witinya. Haleluya. Witinya mama, witinya.
witinya mu ijuru hari Imana ijya ihindura amateka, witinya mu ijuru hari Imana ijya ica inzira aho zitari ziri, witinya. Data arashoboye nta kintu kimunanira. Imana navuze ngo witinya. Twihuse cyane, haleluya. Ntuzayatinye, uzahore wibuka iby'Imana yakoreye Farawo, ngo n'ibimenyetso n'ibitangaza byose byibuke. Kandi Uwiteka Imana yawe izaboherereza amavubi. Haleluya. Imana ntabwo ijya ibura uko irwana urugamba rwayo. Umva ariko ngo izohereza amavubi. Amavubi azaza kukurwanirira. Imana izakurwanirira ku rwego izohereza n'amavubi. Ariko ndafashije, Imana y'amahoro ishimwe cyane, izakurwanirira ku rwego izohereza n'amavubi. Mu yandi magambo, Imana ntijya ibura inzira. Inzira z'Imana zirenze igihumbi. Inzira z'Imana zirenze uko ubitekereza. Inzira z'Imana zirenze uko ubyumva. Haleluya. Inzira z'Imana zirahambaye. Inzira z'Imana zirahambaye, zirenze igihumbi. Nyumvira icyo kintu. Inzira z'Imana zirenze igihumbi. Nuko ngo izohereza amavubi. Amavubi nayo akakurwanirira. Ariko Mana, amavubi nayo akakurwanirira. Amavubi nayo akaba mu rugamba. Ariko Mana, ndafashije. Mana itugirire neza. Imana itugirire neza ngo kandi Uwiteka Imana yawe izohereza amavubi ageze aho abasigaye bakwihishe bazarimbukira. Ntuzabakukira umutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri hagati muri mwe ari Imana ikomeye iteye ubwoba. Uwiteka Imana yawe izirukana imbere yawe ayo mahanga yose. Uwiteka Imana yawe izirukana imbere yawe amahanga yose yaraguteye ubwoba, amahanga yose yaragutsikamiye. Imana ije kuyirukana imbere y'ubuzima bwawe. Ibyari bikunanije byose, ubukene buragiye, amadeni aragiye, igisuzuguriro kiragiye, abarozi bose baragiye, abakurwanyaga, bagutsikamiraga, bakunanizaga, ibyaguteraga ubwoba, ibyakubwiraga ngo ntaho uzagera. Reka nkubwire, ubuzima bwo gupfundikanya burarangiye. Umva nkubwire, manuka muri komenti wandikemo ngo byose birarangiye. Kubera iki? Imana yohereje ingabo zikomeye zo kukurwanirira, yohereje amaboko akomeye. Ntuwongere gukuka umutima. Imana yohereje amaboko. Uwiteka Imana yawe izirukana imbere yawe ayo mahanga. Ni ruto ni ruto. Imana izabirukana gahoro gahoro, ngo kuko ngo ntabwo izabikora yihuse. Ariko Mana, Imana itugire neza. Ariko Uwiteka Imana yawe izaba kugabiza. Haleluya. Hari ibintu Imana ikugabije, hari abantu Imana ikugabije, ariko Imana irakugabije. Ibyari byaragufasheho ijambo Imana irabikugabije. Imana ibyambuye ijambo mama, Imana ibyambuye ijambo. Hari ibintu byari byaragufasheho ijambo, hari ibintu byari byarakurwanyije, hari ibintu ayizo ni mashando w'ibirifai. Hari ibintu Imana yambuye ijambo. Haleluya. Hari ibintu Imana yambuye ijambo, hari ibintu Imana yambuye ijambo. Izabikugabiza ubaneshe rwose, igeze aho barimbukira bagashira. Haleluya. Igeze aho barimbukira bagashira. Uyu munsi wa none kuri uyu wa kabiri Imana irimbuye. Ariko ijambo ryitwa kurimbura, sinzi niba uryumva neza. Iri jambo ryitwa kurimbura rihera mu kintu cyitwa imizi. Imana ikinjira mu mizi y'icyo kintu, ikinjiramo, yamara kwinjiramo ikarimbura rwose. Imana irarimbuye, Imana irarimbuye, irabirimbuye. Ibyo byakurwanyaga, ibyo byakunanizaga, Imana irabirimbuye mu izina rya Yesu. Ibyo byagutsikamiraga, Imana irabirimbuye mu izina rya Yesu. Birarangiye, umugisha w'Imana urabonetse, kandi igitangaza cy'Imana kiragaragaye mu izina rya Yesu. Ukuboko kwiza kw'Imana nikuboneka kuri wowe. Mana, ndagushimye ko ujya urwana urugamba, nturwana nk'abantu, kandi iyo urwanye uratsinda. Iyo urwanye uratsinda Mana, uratsinda, uragaragara, uraboneka, tukakubona, kuko uri Imana ishobora byose. Ndasengera umuntu warunkurikiye, mwoherereza amavuba murwanirira urugamba yari arimo arwana. Agizo ni mashando w'ibirifai. Ibyamunanizaga byose ndabinanije, ibyamutsikamiraga byose nanjye ndabitsikamiye. Mana, ntesheje agaciro imigambi yose y'abarozi, ntesheje agaciro imigambi yose y'abapfumu, ntesheje agaciro imigambi yose y'umwanzi Shetani.
ibyananizaga abantu bawe nanjye ndabinanije mu izina rya Yesu. Mana, uyu muntu wese warunkurikiye, muhe umugisha, muhe ubuzima, muteze intambwe, mwiyereke, mwigaragarize, mubere Imana, mubere umurengezi kandi umubere umutabazi. Mana, rekuremo amashimwe mu kanwa k'abantu bawe. Urakoze Yesu, kuko ukoze ibikomeye, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana iguha umugisha wowe ugiye gufata buno buhanuzi, bwoherereza abantu batanu. Niba ubyumvishije, oherereza abantu batanu iyi video, ibashayaringe uno buhanuzi ukibumwoherereza, nawe Imana imurwanirira. Afite ibibazo, afite intambara, hari mushuti wawe ukeneye ko Imana imubohora, Imana imutabara, mwoherereze nawe asenga, afatanye natwe gusenga. Ukibikora Imana iguha umugisha, ukibikora Imana igutsindira intambara. Kora subscribe niba utarayikora. Niba ari ubwa mbere ugeze hano muri iyi byuka urabagirane, koraho subscribe kugira ngo ijye kugeraho mu buzima bwawe bwa buri munsi mu buryo bworoshye. Kanda subscribe ukiyikanda, Imana iguha umugisha. Kanda like, comment yawe ni ingenzi. Imana ibaha umugisha, byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Reka nkubwire ngo nakagaruka, Imana iguha umugisha.